Mukamuso. Karame karame. Kega kirato canje, dore ngiye gukererwa. Itonde, Karo. Kwitonda abandi bari kurya. Kajya umuriro, ariko ibintu byawe byose ni ugushira inda imbere. None uragira ngo mpashyire umugongo, Mukamuso? Ni iki? Ntunkeza birakumara iki? Ntunkeza ngasanga iriya ngurube bamaze kuyigura, bamaze kuyitanga, ndakura hehe iyindi? Ngo ingurube, Karo? Hoya, ihene. Ahubwo Mukamuso, kumbaza ibyo wumvise birakumara iki koko? Gusa kubaza ibyo numvise ibihe, Karo? Tigita, Mukamuso. Ni iki? Ngenda n'igikapu canje, ngiye kuja kugura ingurube, ndasanga Ariko bayitwaye. si ingurube urayikura hehe, Karo? Ahubwo Mukamuso, Ni iki? ikibazo naho ndakura ingurube. Urayikura he muri aya mahanga? Ingurube iri hehe? Umva Mukamuso, Karekezi abyutse ampamagara, arambwira ati ubu nje niboneye umugabo afite ingurube ngo eshanu, ashaka kugurishamo ebyiri. Ndavuze atangaha nanje muri aya mahanga ngomba kugura itungo nkaryorora. Ariko se itungo ukaryorora, ko ubizi ko ibintu byose tubisanga mu masoko? Hari isoko ry'amatungo urabona aha ngaha, Karo? Mukamuso, kandi buriya ngo ni umugabo nyine uri kuyagurishiriza mu rugo rwe. Mu rugo rwe? Ariko Karo, umuntu wazanye ingurube akazishyira mu rugo rwe abaho koko? Mukamuso, muri aya mahanga habamo abantu babihanduza cumi na rumiwe. Umugabo yagiye agura ingurube izo ebyiri nziza nziza, ibirabyaye, imaze kubyara ibyana nka cumi na bingahe, ngo irabigira bigira bimara, hasigaramo bitatu, birakura, ubu ngubu zabaye ingurube eshanu, ngo ashaka kugurishamo eshatu. Rero ndavuze ati muri izi eshatu ngomba gufatamo ebyiri. Nese ingurube ko zizibyaye ibyana zibijya nyine, wowe kuzigura zigufashe iki nimba zinahari? Hakoze Mukamuso, ubwo ngo kuba ingurube ibyana, uzi ngo byatuma itororoka nose? Niba ibyaye ibyana 12, ikajyamo nka bibiri, hagasigara 10, ibyo 10 kugira ngo tibikura, nanjye nkajya mbigura, bikajya bikura mbigurisha, bikura mbigurisha. Byose si biri ikabimara, wowe wokungukira he? Kongera ikabyara ibindi, hanyuma se iba idafite ubushobozi bwo kubyara, Mukamuso? Oya Kara, ariko njyewe nzi ko ntaho nuze ntago yobona aho yorora ingurube, tukaje nshusha mu mutwe, ntago ibyo bintu bihari. Mbese Mukamuso, Niki? urabona uwo mugabo yaragiye agura ingurube adatanze uko kuzororera? Akubesha, ariko Kandi se ingurube yaraziguze ziba arebye akazorora, zikavamo eshanu. Ni ukukubesha. Ariko Karo, bazoja bagushuka ibintu byose, nk'umuntu acuruza ingurube ntaho kuzororera zihari. Gusa Mukamuso, uwo mugabo kutamuzi, kutaza ahantu aba, kutaza aho azororera, uri kubihakana gutera nk'abantu nkagenda akazizana nanone ntazigeze hano? Ariko Ukabona Mukamusoni, kubyemera? nararushe. Umva Karo, ntago wogura ingurube pe. Ntabwo iki ni igitangaza. Hakoze Mukamuso, taguze ingurube nagura ako. Uzi ko mukazi ingurube arizo nyamaswa zoroka kurusha izindi zose? Ni akazi kazo zite. Oya, ntago wogura ingurube pe. Iki ni igitangaza. Yesu. Ariko Mukamuso, Ingurube. uzi ko kuva nagera hano rwose nashatse inka ndayibura? Si tubizi Mukamuso? Ndabizi. Twagiye gushaka inka, twazenguruka ahantu hose mu mahanga, ntabwo twayibuze. Ndabizi. Twaraze n'agahene n'inkoko ntitwazibuze. Oya, zireke. Ariko si ukorora None ibiki? naba mbonye amahirwe yo kugura iyo ngurube, Mukamuso, nawe ukayitesha? Oya Karo, reka ingurube pe. Hakoze Mukamuso, kuko two Ariko tutarabasi. ingurube umara koza ikivuruguta. Ingurube nayo ni itungo rigoye pe. Izivuruguta hehe se hano, ko nta byondo Ariko bihaba? Karo, woga imbabarira, ni ukuri iranga ikaba ingurube rega, ntiyobora ahantu yivuruguta. Umva Mukamusoni, ntabwo nshaka intambara zawe. Genda reka ko nje kwigura ingurube zanjye. Ariko se Karo, ko mbona abaye nk'umusazi? Ni ukuri, iyo ngurube nuyizana uzoyishira? Mu kiraro. Mu kiraro se uzocubaka hehe? Ako se Mukamuso, ndacubakira iki ko mfite inzu yanje niguriye? Nyagasani, none ushatse kumbwira ko nzobana n'ingurube mu nzu? None kumva ko uzabana nawe hehe? Woyubaka ikiraro. Ako se Mukamuso, ndayubakira ikiraro hehe ko bizari ikibanza ngira aha ngaha mu mahanga? Hanyuma se kuzi ko ntaco ugira, iyo ngurube uri kuyigura urayishyira hehe? Iki ni igitangaza. Ako Mukamuso, Ni iki? kujo n'abazungu bajya bajana n'imbwa mu modoka bakarana nazo, ubwo urumva wowe utarana n'ingurube? Ariko Mukamusoni, nagenda jewe Mukamusoni karara n'ingurube. Ako se iki ni igitangaza. Ako se Mukamuso, usigaye ngo uzana nayo? None nzoya ndyama ingurube indare munsi? Arega nanje Mukamusoni, ingurube ndabizi ko zigira umwanda, ahubwo bakora niyo mfite. Niye? Twabonye kuvuga ko na gato bagiye ku isikoro, kiriya cumba caho se hari ikintu kibamo? Nabuze ngo reba hariya munsi y'urutarure, ntabwo ziryama aho ngaho. Mu gihe abana batarataha, abana bazajya gutaha zamaze kubwagura, zifite ibyana byinshi, ubu nibyo zigurisha. Jewe icyumba cy'abana banje ukirazemo ingurube? Kiri mu nzu yande yanjye. Tukankanga inzu yawe, ntabwo wasezeranye nanjye, ariko umuntu ukangisha Aho ibi Mukamuso, ngo inzu yawe. Noneho gusezerana nawe bikuyeho ko inzu ari iyanjye? Tugomba kugabana tunatandukanye. Ibyo ngibyo uri kumbwira ngo inzu yawe, ariko uzi ko uvuga akihangana wagira ngo natuje, ntago novuga. Tugabana inyama. Inzu yawe, nta n'isoni? Umva Mukamuso. Kiriya cyumba kibagirwe ubwo sinzi aho uzoshira izo ngurube zawe. Ariko Umva Mukamuso. Ni iki? Ibintu ni bibiri: ndakeneye ko zija muri kiriya cumba c'abana, ubwo zijye mu cyumba cyacu, zibe ziriya mu mirambirizo. Asoni. Ariko abagabo baragwira. Ngo mu cyumba cyande. Wakoze mukamuso. Ngiye kuzana ibyaba ingurube turi kurebana. Nuko ye abantu cyangwa bazararana n'imbwa, bakarana n'amapusi, ni wo kuki utararana Karo ni n'ingurube? Umuco wabo. Nawe inka ahantu iryamye woharyama bigutwaye iki? None se ingurube wararanye n'ingurube he? Okay, ako kazi uragatekerezeho. None koko umukira ko twararanaga n'inka, ingurube niyo mutararana? Inka rega igira isuku. Inka se urehe n'ingurube yigwa ishoreza? Ingurube ihora isa nabi, ariko ingurube iba isa nabi pe. Woyibona ku isahani ariko ntuyibone iri kugenda, Karo. Wakoze mukamuso. Ni iki? Ntakubaza, ubu ngubu koko aho twahereye dushaka amafaranga, mbonye opportunity yo gutunga hariya amatungo yunguka, noneho ingurube ibyara ikabyara ibyana 12, mukamusoro. Ariyo opportunity nkariya ngo ni iki? Ndakubwiye ngo icyo nuza kwigura uyiteganyirize nawe kuba. Karo, uje umbabarira w'umugabo. Ubwo se abashyitsi bose bakabona ingurube irasohotse mu cyumba? Ariko Karo, woje ureka kukoza isoni. Aho mukamusoro, ingurube iziritse mu cumba izasohoka gute? Ariko tivuga se, ntago zisakuza umuntu akazumva. Wakoze mukamusoro. Aho uzokiza urusisiro. Twamenya ko ari na televiziyo iri kubwira mu cumba irimo amajwi y'ingurube, ukamenya Ni ko ari kureba impamvu uwo inyamaswa. mubeshya nuko nawe utari proud. Akoze mukamusoro. Oya. Kakubwire impamvu utamubesha. Impamvu namubesha ni uko mbizi neza ko ingurube zitaba mu nzu, ziba hanze, ariko nyine hanze se zajya he, mukamusoro, nta kiraro gihari? Urabizi ko zitaba mu nzu. Uje upanga pura nta niwe wambwiye kora ikintu ubona gipangiye. Karo, nimba udafite aho ushyira ingurube, yireke, shaka ibindi byo gukora. Nakwishyira hari, mukamusoro. Ariko Karo, ubu uri gutekereza ko umushyitsi ashobora kuza, ingurube igasohoka mu cyumba, ubwo akavuga ngo iki? Ariko mukamusoro, Ni iki? ingurube izirikiye mu cyumba izasorwa n'iki koko? Ariko se ntizisakuza, ntizivuga, ntizigira umuntu? Ego mana hejuru, mukamusoro. Ni iki? Ahangaha mu mahanga hari icyumba kiba kitarimo televiziyo? Umuntu bavuga ko ari televiziyo iri kubwiramo ingurube. Ariko se iryo besha ni igiki ko uri umunyamasengesho, Karo? Ariko mukamusoro, umunyamasengesho ntabwo bikwiye ko wabesha kandi tubaho ko kwisayidiya. Impamvu woje kubesha ni uko uba uzi kuri gukora ibintu by'amafuti. Ntabwo ari amafuti, mukamusoro. Amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe. Oya. Mbese mukamusoro, wakuzana ingurube ikaja mu nzu, mu ariko cyumba. Mukamusoro, Ni kakubwira iki? uwo mushyitsi uzaza akaja kumviza ibintu biri mu cyumba koko aza ari umushyitsi wa bwoko ki? Nubwo nta bashyitsi dupfa no kubwira nawe ko wakuyeho abashyitsi. Ako ngako kakavuga. None kubizi neza, umwaka tushize hari umuntu urabaza hano ngo ashaka gusura mukamusoro. Boza gusura n'umururumba ugira, ntabwo njya kubarurira nkabona ushatse ko kundeka ijisho. Kureba iki cyose ubarurira biriya biryo aba ari ako None mukamusoro. umushyitsi yoza gusura utaramuzimanire? Kandi aba ari iwabo, mukamusoro. Ariko Hari umuntu wari wazana ari gutaka inzara, bose baza bimereye neza bihagiye, ukaja kubona akabona kuja kubarura. Ako mukamusoro, undi ugira ikihe kibazo? Abagabo baragoye. Aragoye. Nase umushyitsi umumwarurira kubera ko agusabye ngo mpereza ibiryo, cyangwa umuzimanira kuko nyine yagusuye ugomba kumuzimanira? Si mukamusoro, umuntu udashonje ujya kumwara ibiryo byiki? Nkawe ko ari hamwe muteza n'abantu ibigwara, umuntu uri kuja kumwarurira yaje ahase, uri kumwongeraho ibindi, uri kuja kumugerekera kubera iki? Ariko wari umusore muzima, sinzi ukuntu wabaye umugabo wi ngetura, umugabo udasobanutse w'imico mibi. Ubundi uturuka hehe? Mukamusoro, ibyo by'imico tubyihorere. Ico ndi kubwira cyo ni kimwe: ingurube yanjye ifite ahantu izaba. Kiriya cumba c'abana ntabwo iteganyije. Umunsi bazataha ndabashakira, ariko icumba ca umuntu aza abajyana kurara kwa Karekezi. Reka mukamusoro. Ndakubwiye ngo nuzana iyo ngurube ikinjira hano, ndasohoka, iyo ngurube usigarane nayo. Sohoka, nta soni. Soni uri Ingurube niwe kuvugana. uzajya uyirebera nagiye mukazareka, mukamusoro. Jewe Mukamusoni nawe ngo niyinjira ndasohoka, urahitamo hagati yanjye n'ingurube. Ese mukamusoro, no ubu koko ingurube irinjira aho usohoke? No se ingurube irambira mama w'abana ejo intekera? Ngo ufite uko wabiteguye, Karo. Mukamusoro, Ni iki? none ingurube izajya intekera, imesere, igire gute, ibintu byose bikore, iraba umugore wanje? Ubwo nyine niko urabigenza nawe ngo uhitemo hagati y'ingurube nanjye. Akoze Ingurube mu nzu mu cyumba ngo cy'abana banjye. Akoze mukamusoro. Ariko usiko bari abana bagira ngo si wowe wambyariye, si wowe wababyaye. Nuko abana ndabishe cyangwa naho mbashize abana sabasaba? Uburyo bagomba kuba hanti ingurube ivuye. Kandi nakubwiye ngo nibaza bakabona badakeneye kurarana n'ingurube, tuzaba tubajana kwa Karekezi baje kurarayo. Ariko mama, badakeneye kurarana n'ingurube se, wowe ukeneye ko abana bararana n'ingurube? Mukamuso, kakubwese noneho niba baramuka batashe bavuye ku ishuri, ingurube zose nzahita nzigurisha noneho. Eh, zimaze no kuba zabaye nyinshi, ntabwo Ntizizabyara, mukamuso. Ni akazi kazo, ushaka ahantu tuzishira. Ngaha mukamuso, katubyoroshe. Ni iki? Ndazana akagurube kamwe nako kakana noneho gatoya. Ese kuri kugasasharizwa kugira ngo gateye Aka impuhwe? Mukamuso, situjuna tugure kunda twiza, mukamuso. Oh, Akagurube kakana keza, ubundi tukaba kameze neza. Tuntere umwaga, ariko ngo akagurube biki sikuri kukavuga wagira ngo ni kagahinja gateye impuhwe. Tushobora kuzana ingurube muri iyi nzu nawe ngo nuyizana ndasohoka ngende uyizane. Ubwo ufite uko wapanze kubana nazo. Akwese mukamuso. Ni iki? Nzi ko wanyu mwatunze ingurube, ko mutari abasilamu koko, ingurube hano kuyangirika. Titura abasiramu, ariko nabonye ingurube ngo twatunze ingurube kara. Ariko kara, wuje uvuga, reka no kubeshyera umuntu ahari. Akwese mukamuso, papa wanyu ntabwo yari afite inka, afite n'ingurube? Nta ngurube yari afite, ndakwiyamye. Ubwo ni sogokuru wawe arifite? Tayo yigeze. Sogokuru usuramuzi? Ntamumenya. Ntamumenya, ntabwo sogokuru twamenyanye. Sogokuru wanjye yarapfuye, yaritabye Imana. None se ko yaritabye Imana bivuze ko ntari muzi? Wari umuzi hehe? Namenye mbere yawe reka. Ariko ibi ni ibiki? Tushake yaramaze niba yarazitunze, tazuzana muri iyi nzu. Mva mukamuso. Ni ibiki? Dore tubyihorere. Ubwo nawe namaze gufata icyemezo, uzane igikapu yanjye kugura ingurube. Nta gikapu nkuzane, kandi nuzanye ingurube ndasohoka.